wanari uretse ko abanyamakuru mubaza ariko ibisubizo mpamvu bifite abarashi ni abantu urumva ni kurasa bari abantu bamwe barwanye abandi batarabarwanye bari abahigi ariko bafite na ya mitwe nyine rukarafite na ya mitwe amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Isegonda TV. Uyu ni umwanya duhere hano mu murenge wa Gahunga aho tugiye kuganira byinshi bigiye bitandukanye. Turaje guhura n'umwe mu bagabo b'inararibonye bakomoka muri uyu murenge, akaba ari umugabo ufite ibigwi bigiye bitandukanye. Araza kutwibwira. Wowe uteze amatwi cyangwa se ukurikiye Isegonda TV, icyo tugusaba gusa no gukora subscribe, share na like, ubundi inkuru zacu zikakugeraho gatanu ku kandi. Tutwihuse rero kandi tudatinze, reka dutangire. Bwana nyakubahwa, watangira wibwira abadukurikiye. murakoze. Nitwa Ndagijimana Juvenal, nkaba ndi umuturage hano muri Gahunga k'Abarashi, nkaba ndi umuhanzi, ndi umutoza w'itorero Uruyenzi, nkaba mba no muri Bale National Urukerereza. Mu by'ukuri rero we uratubwira ati ndi umuhanzi, nkaba nkuriye n'itorero Urukerereza. Watangira wibwira abantu mu mvuga ya gihanzi? Pardon, ntabwo nkuriye itorero Urukerereza, ahubwo nkuriye itorero Uruyenzi, ariko nkaba no muri Bale National Urukerereza. Nkaba ari na Bale National Urukerereza. Dutangira rero, watangira wibwira abantu mu buryo bwa gihanzi? Ubundi nitwa Ndagijimana Juvenal, ariko nkaba nitwa Impamarugamba rwa byuma n'imfizi n'ejo urugamba. Ni umugabo usezerera inkomere intoke zikamwana uburakari, kandi nkaba nyamucaka kumenya kubanye ntatsimanga rerwa n'imihigo uramwumva neza cyane rero mu kivugo cye. Ngira ngo umuntu wese ukurikiye Isegonda TV arabyumva neza gatanu ku kandi. Twihuse, wenda ese n'ibyari waba waratangiye kwinjira muri iyi nganzo? ni kera cyane, nabitangiye ndi umwana, aho twafataga ingoma tukajya mu gasozi ku murenge, ngahamagara urubyiruko tungana n'abanduta, tukabyina ku buryo twageze tugatoranywa mu murenge, itorero ry'umurenge, tuva mu murenge tu itorero rya komine, tuva muri komine tu itorero ry'intara, tuva ku ntara ubwo turi aho ngaho nyine nakubwiye mu rwego rw'igihugu. Urakoze cyane. Uko biri kose rwari urugendo rutoroshe, rwari urugendo utavuga ngo ndatangira uyu munsi ejo ndatangira umunsi bugiye guca hari aho ngeze. Uko byagenda kose hari bimwe mu bintu byagiye bibagora mu gitangira. Ese ibyo bintu ni ibihe? Ni byinshi twagiye bitugora. Hariho kuba mu byina mukabura amabuye yo guhamiriza, hari kubura ibikoresho nka uniforme, imyenda, impuzankano, hari nko kuburaho mu itoreza. Ibyo byose byagiye bitugora, tugabikorera ariko tukirwanaho ku buryo twagiye turamenyekana gutyo buhoro buhoro. Kugeza uyu munsi none hari urubyiruko ruduteze amatwi ruri kuvuga duti kugira ngo tube twatangira ikintu runaka, cyangwa se kugira ngo mbe nazamura impano yanjye bisaba abantu bamfasha, cyangwa se bisaba amafaranga kugira ngo bita. Ese icyo kintu cyaba ari cyo, cyangwa se ushobora kuba wanahera hasi ihuri muri buke ushobora kandi ugatangira bikazaba byagufasha kuba wagera kure hashoboka? Uko bigenda ndumva byaba ari amahirwe ubonye gutera inkungu utaragico werekana, ariko ubundi uratangira ukabigokeramo ukazajya igihe ugaragara, bakavuga bati nyamara uriya muntu uwamufasha byashoboka, byaba byiza. None ukagenda urabona abantu wenda bagufasha, wababura nabwo ariko ugakomeza, kuko uyu muntu afite impano y'ubuhanzi iramukirigita, ntawe yapfa kwiryama. Ni ukuvuga ngo rero wenda muri aka kanya hari umuntu ukurikiye Isegonda TV, ariko akaba avuga ati ese ko numva iryo terura ari ryiza, ni gute nabasha kurigira? Ese wamufasha iki muri aka kanya nk'umuntu ukurikiye Isegonda TV ariko akaba atabasha kuba wenda yavuga ati mfite impano runaka, cyane cyane mu mbyino gakondo, mu mbyino gakondo nyarwanda, akavuga ati ariko nabuze ahantu nanyura kugira ngo mbashe kuba nakerekana iyo mpano? Mu by'ukuri nk'uwo muntu utekereza icyo cyangwa se ufite iyo mpano, ni icyo ushobora kuba wamufasha muri aka kanya, cyangwa se wamubwira iki? Uba afite iyo mbaduko y'ubuhanzi
turi kumwe namufasha twegeranye namugira inama ariko none nako byuma namugira inama yuko ibihangano bye nabikore neza anabyerekane namwe abegere mumufashe kugira ngo aboneke. Urakoze cyane. Ubese icyo wamubwira no kwegera bamwe mu bantu nakore inganzo yigaragara ifite n'ikivuze n'ikimaze yegere abantu abazabibona bazabimukundira rero bimukundira hari abazagira neza bamufashe atangire abumugabo mu nganzo. Wenda reka gato kamatsiko muri iyi minsi turimo turareba tugasanga urubyiruko muri rusange rurimo rurajya mu muziki ariko rukibanda ku muziki uri moderne cyangwa se umuziki wa kizungu reka tuvuge gutyo ugasanga muri iyi minsi wa none ntabwo ari gushira imbaraga mu muco nyarwanda cyangwa se mu mbyino gakondo n'imbyino nyarwanda. Ese iki kintu nk'umuntu wabashije kubaho ukora umuziki ariko ushingiye ku muco nyarwanda ku mbyino gakondo urabona ari iki kiri gutuma urubyiruko rudashira imbaraga cyane cyane mu mbyino gakondo? Ese hakorwa iki nk'umuntu w'inararibonye? Imbyino gakondo burya ziragoye ziravunye ziraruhije ari uko ziririmba ari uko zibyina ni ibintu bigoye. Aba urubyiruko rw'ubure rushaka ibintu byoroshye gukeza urabona gukeza ko ari ibintu byoroshye wikubita mu rwose ugakeza ariko bateye imbyino nyarwanda bagateranyira akagera cyangwa rurenge cyangwa ingomba mudende ntabwo waterura ibirenge utazi kubyina biragoye. Niyo mpamvu ahubwo nge mba ndi kwifuza ngo abo bantu urwo rubyiruko twegere twige guhamiriza twige kubyina twige kuririmba hasigaye urubyiruko ababishoboye babikore ariko ubundi bigenda bicika urabona bigenda bikendera. Umuntu akaba yanibaza ati biranashoboka ko mu myaka iri imbere izaza ushobora no gusanga na yanganzo nyarwanda yarazimye. Icyo cyaba ari ikibazo gikomeye. Byaba ari ikibazo ariko twasabye ngo leta izabidufashemo habe nk'uko batangaza ko mu mashuri habemo n'ikintu cyo kwigisha abana kuririmba no kubyina kugira ngo abana bazavamo babikunda babikomeze naho ubundi bitabaye gutyo uzasanga nta gakondo ivuye. Urakoze cyane rero watubwiye ko uri umuhanzi kandi utubwira ko ugiye ufite indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye wenda kugira ngo umuntu ukurikiye hano Isegonda TV ahita avuga ati koko uyu ni umuhanzi kandi uhanga ibyazi cyane cyane mu mbyino gakondo watangiye udushiraho imwe mu ndirimbo zawe warashize hanze. Murakoze reka ntangire ku ndirimbo nashize hanze muri 1997 nyikomora ku bantu batwiruka bo bacengeza ngasanga bavuga ngo baraje ngo bari kurengera ubwoko ahubwo bakica aba bantu bari kuvuga ngo bari kubarengera none ndaririmba nti nyamara turamarana ubwoko n'urwitwazo Yemwe banyarwanda oya ntitubeshere ubwoko uburyo bwoko n'urwitwazo nyamara turamarana yego turamarana tubesha ngo ubwoko tukabigira urwitwazo kandi ari ishari n'urwango n'inda nini turenze nyamara turamarana. Yes uramwumva cyane arimo arababwira ati turamarana tubeshera ubwoko kandi ari inzura nini bitubesha. Urumva ko rero ni umuhanzi ibyo aririmba arabizi urumva ko afite ijwi kandi riragoroye wowe wifuza kuba wamwegera ukagira byinshi umwigiraho cyane cyane mu mbyino gakondo yakubwiye ko ari tayari yiteguye kuba yagufasha ubundi nawe ukagenda uzamuka mu muziki wawe muri rusange. Hari akandi karimbo wawe ufite wongera ukadushiraho gatoya? Zirahari hari n'indi noneho ivuga u Rwanda mvuga u Rwanda rwacu kavuga nti nzakuririmba Rwanda wambyaye ukanderuka nkuza nkaba mbaye ubukombe ngo byiyahetse nzakuvuga ibigwi tureke nkuririmbe Rwanda wehe bati igihugu cyamyaye nzakuririmba. Uramwumva cyane rwose aho ngaho ko abirimo neza kandi urumva ko ibyo akora kabisa arabyumva cyane arimo aravuga ati nzakuririmba Rwanda wambyaye ukankuruza nk'ukunda n'ibindi urumva ko ari ibintu afite we muri rusange urumva ko ntabwo abishakisha.
Singa tuve gatoya ku itorero ryawe n'ubuhanzi bwawe twinjira ku ngingo y'umugabo uzwi hano cyane kandi uzwi no kwisi yewe ntekereza ko mu Rwanda abantu benshi bagenda bamwigaba mu bitabo ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ubundi Rukara rwa Bishingwe ni muntu ki? Abenshi tujya kumva bavuga ko yari umusirikare mu ngabo za Kigeli wa kane Rwabugiri, abandi bakavuga ngo yari umushefu. Tujya tubyumva ahantu henshi hagiye hatandukanye tunabisa. Ese ibyo bintu nibyo cyangwa se hari ukundi kuntu yarabayeho? Ubundi nk'umuntu ntekereza ko hari byinshi ushobora kubuza twe tutazi. Ubundi Rukara rwa Bishingwe ni muntu. Murakoze. Ntarasubiza kuri icyo kibazo ariko ndagira ngo nkubwire ko itorero Ruyenzi rikomoka mu kwizina Ruyenzi rwa Rukara. Ni ibyacu. Ntawe turibyiganira hawe nawe iryo zina ni ibyacu. Rukara rwa Bishingwe rero ni umugabo w'umurashi uvuka mu barashi hano, akaba ni sekuru w'abarashi ba hano, abarashi bo mu Gahunga ni sekuru wabo. Yageze kubwira umunyamakuru nti nkabura hamwe wa sekuru w'Abisirayeli nawe ni Burahamu wacu. Rukara rwa Bishingwe rero yari umugabo wabayeho ku ngoma nyine ya Kigeli Rwabugiri. Akaba ari umugabo warangwaga n'ubutwari kuko urugamba aho urugamba rushushe yabaga hari ntihatangwaga. Rukara rwa Bishingwe rero ni uwa Kavumbi nyina w'Ivubi. Nyina yitwa Kavumbi nyina w'Ivubi, none Isaka yitwa Bishingwe. Bya Sekidandi ya Ndagano ya Rwiru rwa Bugingo kwa Musubira Nyanca Bwenu kwa Kagara ka nyina ucabaga rwa Gihanga cyaze kandi ngo naho ntiwazi. Hari ijambo rero ukomoje uravuga ati hari mu Gahunga k'abarashi. Ese iri jambo ryakomotse kuki? Urabyumva nawe uretse ko abanyamakuru mubaza ariko ibisubizo mba mubifite. Abarashi ni abantu urumva ntukurasa, bari abantu bamwe babarwanyi, abandi batarabarwanyi bari abahigi. Ariko bafite na ya mitwe nyine. Rukara afite na ya mitwe y'Uruyenzi, Rukandagira, Bemera Nzigwe, Abakembe. Abo bose bari hano. Hari abantu bagenda arukirita bava hirya no hino. Ntabwo abantu bose bari bitwa, ntabwo bari bavuka mu Bacaba. Ubundi abarashi ni Abacaba hano. Ni Abacaba. Ba Nyirabucaba nyine. Noneho Rukara yarukiritaga abantu b'intwari bakaza umuntu wese yabonaga ko yabaye intwari mu gihugu runaka cyangwa mu gace runaka, abiyumvamo ubutwari n'umwuga wabo nk'umwuga wo kuba ingabo. Yaraza akaza kwa Rukara rwa Bishingwe akamurukirita akabi ingabo ye. Noneho akajya mu Mutwe n'uyu yajya mu Ruyenzi, yajya mu Rukandagira, yajya mu Bemera Nzigwe, yajya mu Bakemba, ngo bakagira aho bamushyira. Ubwo rero Rukara rwa Bishingwe nuko hano mu Gahunga aha. Ubundi Gahunga ni akabarashi. N'abandi barimo harimo bamwe bagiye baraza babazanye kw'iminyago ahantu bakabakebera bakabatuza. Urakoze cyane. Hano hari ijambo Rukara rwa Bishingwe bakunze kugenda bandika ahantu hirya hatandukanye. Ugiye kugenda usoma ibitabo byinshi bigiye bitandukana usanga bamwita ngo ni Intahana Batatu. Ese iri jambo Intahana Batatu yaba ryarakomotse? Iryo jambo ry'Intahana Batatu Rukara yari komoye rikomoka ku rugamba nyine aho agiye ku rugamba. Yahagera yarwana agatsinda, ndetse uwatsinze akaba ari wa muntu nawe wari ukomeye kawe, akaba amugize umwe, akagira babiri, akagira batatu. Uko hari icyo ushaka kumbaza ndakizi, kuko abantu benshi baje impaka ngo ni Intahana Batatu y'igihe yica umuzungu. Oya, nuko bishatse kuva ko nambiri hose yitwaga Intahana Batatu. Impamvu ngiye bivuga gutyo kandi nkabihagararaho nuko amaze kwica umuzungu yavuze ati ngwica Intahana Batatu. Kinyange cya Rutiruka mu Bakembe nyir'urugero ruvuga indamutse ni hariya rero byabiri mu Gahunga hariya. Yivuga icyo kivugo urumva ko yari agisangana. Cyari kivugo cye. Okay, ni byiza cyane. Ukuvuga ngo hano ngaho nk'umuntu waba ukurikiye Isegonda TV yakwiye kumenya ko ijambo Rukara rwa Bishingwe kumwita Intahana Batatu cyari kivugo cyakoreshaga agiye ku rugamba. Cyari kivugo cy'uko abo batatu simbaza, ariko ni abantu bakomeye bari yashize mu bigwi bye. Ndi Intahana Batatu ya Butama. Ndi Intahana. Aho rero niho anica umuzungu yaravuze ati
ndi intahana batatu kwica intahana batatu. Okay, umurumva cyane rero ku bantu mutari muzi inkomoko y'iri jambo intahana batatu hano babashe kudusobanurira icyo byabaga bivuze. Wowe icyo usabwa gusa no gukurikira Isegonda TV ubundi ukagenda umenya byinshi bigiye bitandukanye muri aka kanya. Wenda dukomeza hano ikiganiro cyacu twagerageje kugenda tuganira namwe mu bantu benshi bagiye batandukanye, tugenda tubisoma hirya no hino bavuga ko ahantu Rukara rwa Bishingwe baba baramushinguye cyangwa se baba baramutsinze hahari. Ese aho hantu koko harahari? Ntaho. Rukara rwa Bishingwe yarishwe yicwa n'abazungu, uziko bamumanika yamanukanye na n'umusirikare w'umuzungu aramurambika witwaga Sawushi. Rukara rwa Bishingwe bamaze kumwica banatinye kumwegera aho yarari hamaze igihe ntari kumenya ko batinye kuhagera bagira ngo n'ubundi araganduka agira uwafata mu urukundo rabo abazungu bakoze n'ibyo n'abazungu b'Abadage ntabwo bari kubona igihanganye nk'icyo ngo bagishingure ahari. Sinzi niba banamushinguye hano mu Rwanda, ntawe tubizi, tunarabaza cyane tukatuma namwe abanyamakuru ngo muzagerageze mupereze murebe, ariko ubundi uko tubikeka byabereye hari imbere ya gereza ya Ruhengeri, gereza ya Musanze. Bamwe bakavuga ngo bamushinguye aho hafi, hari ahitwa Nyakiriba naho hari ngo bamushinguye aho, ariko n'abantu babivuga ntawe ubihamya. Byumva mu magambo gutyo abantu ko niyo turi kuvuga turi mu byifuzo byacu twebwe Abarashi turavuga duti waduha tukamenya aho yashinguye. Ese wenda hari uko ingoma zagiye zisimburana, hari ingoma yabayeho, ingoma ya cyami, haza n'ingoma ya Repubulika, yewe ingoma zigenda zisimburana umunsi ku munsi. Ese uwo muryango w'Abarashi kugeza umunsi wa none umuntu akeneye kuwusura cyangwa se waba ukiriho cyangwa se warangiranye n'ingoma ya Rukara? Umuryango uriho kutubona turi umuryango w'Abarashi. Ntabwo ingoma ya Rukara yarangiranye nabo, kandi uribuka abwira umuzungu ariko umukatero ubwo gupfa yaramubwira ati wa muzungu nishe umuzungu ndi umuntu ari nge ntuzangurire ku bana, asiga dushinganye nta kibazo twagize. Okay, ni byiza cyane kuko biri kose ntibishatse kuvuga ngo kugeza uyu munsi wa none Abarashi baracyariho mu Gahunga. Abarashi bariho rwose. Wowe rero wari ukurikiye Isegonda TV niwumve ko Abarashi barangiye mu Gahunga na n'ubu ngubu barasigaye, ntago Rukara rwa Bishingwe yapfuye ari incike cyangwa se baje kumutwara ari incike. Wenda se akabazo gato kamatsiko umuntu yakwaza muri aka kanya, hari isano waba ufitanye na Rukara? Ndi umwuzukuru. Uri umwuzukuru? Agahunga k'Abarashi n'akarukara sekuru w'agahunga k'Abarashi ni Rukara. Ni Rukara. Murumva rero wowe ukurikiye Isegonda TV muri aka kanya twageze ku buzukuru ba Rukara, barimo baratuganiza byinshi bigiye bitandukanye, barimo baragenda batubwira ubutware n'ubuhangaje bwe uriya mugabo yari afite mu Rwanda rwo hambere. Urumva rero ko wowe icyo usabwa gusa no gukurikira Isegonda TV ubundi ukagizaza umenya byinshi bigiye bitandukanye wowe wabashaga kuba utazi muri rusange. Yes, nkuko mubibona rero hano Isegonda TV tukaba twageze hano ngaho murahabona umusaraba, mukabona n'ikivumu. Ibi bintu hari byinshi bigiye bisobanura cyane ku munararibonye bita Rukara rwa Bishingwe. Turi kumwe n'umwe mu nzobere mu babayeho mu buzima bwe uzi byinshi kuri we, araza kudusobanura byinshi bigiye bitandukanye byerekeranye n'iki kivumu mubona hano ndetse n'uyu musaraba uri hano. Araza kudusobanurira wowe icyo usabwa gusa no gukurikira cyangwa se n'ukutakuraho ukakurikira Isegonda TV ubundi ukabasha gusobanukirwa na byinshi bigiye bitandukanye byagiye biba kuri uyu mugabo w'icyamamare Rukara rwa Bishingwe. Ni ukuvuga ngo rero wowe icyo usabwa gusa no kubana na Isegonda TV ubundi tukaza kukuganiriza byinshi bigiye bitandukanye. Nkuko rero tubibona hano turahabona ikivumu, tukabona n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Mu by'ukuri uyu musaraba usobanuye iki? Iki kivumu gisobanura iki muri rusange? Aha ni mu Gahunga kuri Nyabyungu. Iriya ruhurura mubona niyo Nyabyungu. Ni amazi ava mu kirunga cya Muhabura iyo imvura yaguye. Aha rero ni hahandi mwumva Rukara yahuriye n'umuzungu. Umuzungu yari hano ashaka kuhashira aho kujya basengera ikiriziya, ahashinga ihema. Ubwo sinzi ndasubira mu mateka ko twayavuze amwe namwe, ariko
aha ngaho umusaraba ushinze uteretse uriya musaraba ni ahantu naho barwaniye naho barwaniye. Yes, hari benshi rero mwibazaga batese koko iyi nkuru ya Rukara rwa Bishingwe yaba yarabaye inkuru mamo cyangwa se ni igitekerezo. Mu by'ukuri rero iki si igitekerezo ahubwo ni ibintu byabaye amaso ku maso. Urumva ko twabashe guhura na bamwe mu bantu bari bahari icyo gihe bakatwihera ubuhamya bakatubwira ko hariya ariho baje kuba barwanira cyangwa se yaje kurwanira n'umuzungu. Kino kivumu cyo wenda tubwiye ku musaraba ko araho barwaniye, iki kivumu cyo turakibona hano. Ese iki kivumu cyaba cyara hari icyo cyabaga gisobanuye ku bijyanye n'iki kivumu byo byaba byifashe bite? Kuri iki kivumu ari ahantu nashaka gusubira banavuze kare ntabwo ndi mukuru w'icyo gihe kwa cya Rukara, ahubwo ndi umuntu wakurikiye amakuru nyahabwa no mu muryango wacu w'abavuriye aba data na ba data wacu. Iki kivumu rero bagishyize hano nk'ikimenyetso cy'ahabereye ibyo bintu, nabwo ntari Rukara giteye nanga hamaze kubera ayo mateka yabaye bahashira ikivumu ikimenyetso. Iki ni ikimenyetso gisobanura amateka y'ibyabaye. Uyu musaraba nawo rero uyu musaraba nawo wabashizweho n'abapadiri muri 1986 ngira ngo nawe nacyo ni ikimenyetso cyerekana aho ibyo byabereye. Yes, nkuko mubibona rero tukaba twamaze kuhagera, abasobanuro byinshi bijyanye n'uyu musaraba mubona hano n'iki kivumu, akaba ari uko nguko rero bimeze. Nkaba nababwira ko iyi ngiyi ari Segonda TV mukomeje gukurikira. Icyo usabwa no gukora subscribe, share na comment, ubundi tukaza tubana umunsi ku munsi gatanu ku kandi ukabasha gusobanukirwa na byinshi utaruzi muri rusange. Rero inkuru yacu tukaba twayihinira aha ngaha. Murakoze cyane, murakarama, turi kumwe, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Yego.